Mwana yanjye koko, aho niba wari uzi ko uzanzana ku isi nkaba mfite ibibazo bimeze gutyo, ubireka koko. Urabona ngo ndabura n'amafaranga yo kugura isabune, yo kugura boxer koko, kundi kunziranye n'abantu benshi. None kanagiye ngurira amacupa, akanyahamagara numve kamera kure cyane. Allo, umva se man, ko nashaka ko nguriza ibiceri. What? Kize kingupasha, kamureka n'ubundi wowe usanzwe urembwa, kamamagara undi. Mbese muga, naringize akabazo, nagira ngo, allo? Sorry yo, sorry yo. Abantu beza koko, buri muntu wese ndamuhamagara agahita, kandi bo bagira ibibazo ngo mbatabare mfite amafaranga, ubundi ndi kurizwa n'iki? Kaze nyine nshaka abantu bose bo tuzanye bo muri iyi karitsiye, ntaho ndi bubure ahantu naragije ikibwana cyanjye sha, wampa ibiceri. Uraje kuri aho emi? Eh. Uraho, komera cyane. Komera cyane shaka siki. Eh. Uzi ko unkanze ahubwo se kutugendereye ni amahoro. Urusha umwanga, nari nibereye mu mirimo ndi kugira urutoki rwanjye urankanga. Uzi ko nari nkuyobewe ahubwo se bite ko mbona? Yewe, ni amahoro, ahubwo nuko nyine hari akabazo nari ngize nk'umuturanyi nyine, numvaga hari ikintu wamfasha we nyine kuri ako kantu. Akantu wikirira guca ikibungo, nyurira mu mayange nkugirire vuba. Nk'uko ubibona rero wa mugabo we, none wowe ufite intoki, ufite imirimo, ufite n'umugore n'abana bagiye mu mahanga bakugaburira, urukumva ndabona wowe umeze neza. Ibibazo byenda kwinshi kugira naho landlord ariko ngo ejo mu gitondo nimba narava muri ranzo azateza ibyanjye byose yishyure. Ngira ngo rero nk'umuzimyamuriro wanjye ugire ikintu umfasha pe. Urabona mfite ibibazo byinshi, hari amadeni menshi ya WASAC narishyura, umuriro maze igihe kinini nishyura kandi ndi kuwukoresha, nkumva na telefone nayo nari nagwatije ahantu mu kabari nagiye kunywa, ibintu bimeze nabi pe. Gira icyo umfasha nk'umuntu wanjye. Geze aho wikivuna rwose, ndabyumva ufite ikibazo cy'ubukene. Nanjye reba ibitoki ntabwo bikera, kandi na telefone nari mfite narayigurishije kugira tugure umuceri. Ubukene bungeza aha rwose, ntubibona ko nshonje meze nabi wa muhungu? Nta mafaranga nyigira cyokoza, ariko nanone kuyabona byansaba igihe kinini, ntabwo nayabona amafaranga pe. Ihangane ujye gukubita inzu ibipfusi ushakira ahandi, nta mafaranga mfite pe. Ubwo nyine nawe uramenewe. Oya, si ukuguhenera. Ntabwo ubwo bufaranga bwawe n'ubundi wari bubwe neza udashaka kuyampa, wangiza ngo urashonje n'urwo ruda rumeze nk'umutuku. Ndashonje ahubwo inzara imereye nabi. Iyo nda nkagira Ushatse no kunukira iwanjye. N'ubundi nanjye naje hano ndi gute umwanya Uje wanjye. kunsaba ubufasha nawe utangiye Wagira iyo nda ubundi wowe ugatanga byose wayishyize muri uwo muduri wawe. Ariko ntabwo cyane nanjye se nshyiramo ibyo nafite. Ntabwo abantu bantesha muri mwanya. Umva rero nkubwire gasekero y'inkuru ngufitiye uyu munsi, ngufitiye iyi nkuru, inkuru zishyushye, ariko ni hahandi nawe uraje urazibonera. Noneho ibintu ngewe niboneye hano hirya kwa Gahigana, urahita wumirwa cya gikobwa cyaho ukuntu kimeze. Yababa we, ndabibonye nanjye numva biransekeje, izina ry'Imana do. Nawe niwihera ijisho urahita wumirwa, ndagakubitwa n'inkuba do. Nyumvira nk'uyu muzehe ngarazinyogosheraho ngize kuba mwera cyemere cya isaza cy'uruda rubi gusa kigira kikarya ibintu byose ntikidatange. Ifite ibibazo nawe uri kumbwira by'uwo mukobwa. Uwo mukobwa se harimo ibiceri pasi ntaza byibuze ndajya kureba. Umva rero Gasikiri, twumvikane, sinkaze ndi mu mavuta ngo ushake kunkura mu mavuta. Inkuru nari nkuzaniye hari ubwo nkwishyuje. Tega amatwi nkubwire ibyo nshaka kukubwira, ubone kumvira nabi. Isato ngiye ntusitese mbe ntuzakuze inyogoshero ngo twumvikane. Nyine mfite ibibazo, urabizi ko na cyagaje kiri kubera kunyirukana muri ya nzu yacu sha, nkuko ngo natinze kwishyura ubukode. Urabizi ko mfite ikibazo cy'ubukene, nta mafaranga mfite yo kwishyura, nawe ukaza n'ubwo burofa bwawe ngo umukobwa icyo umukobwa aragabo anyara zahabu, anyara diyama, anyara iki, ku buryo nibugera basi nkapfa gutoragura. Bakwirukane pe, kuko iyo ngeso yo kutishyura urayigira ejo bundi. Nasamba se ubona hari amafaranga mfite, hari akazi ngira uko ubizi. Arewe, urayigira kuko ibyo bintu nta muntu utabikuziho. Kwa Habimana wavuyeyo utishyuye, hariya hepfo kwa Siliveri wavuyeyo utayishyuye, kandi amezi yose wabasigayemo. Na mudugudu icyo kibazo bakimugejejeho ko bizakugaruka. Byari ngombwa se kunyibutsa aho navuye nishyuye? Nanjye niyo mpamvu nari ndimo nkubwira ngo tega amatwi inkuru nkuzaniye zishyushye. Ntabwo nari nzi ko na landlord agiye kukwirukana. Njye nari nkuzaniye ibintu binshimishije. Basi gutega amatwi biraza kunsaba itike? Ntabwo bigusaba itike nyine. Zunguza urwo rutwe rwawe, ukuremo n'ibikuru gutwa, utega amatwi nkubwire ibyo nshaka kukubwira. Ngaho mbwira numve rero nimba ari ingenzi. Umva ukuntu gahunda zimeze. Tugiye kujya hari ahantu kwa Siliveri, si uhazi? Hariyo umukobwa mwiza koko, ariko ibintu yari arimo yikoza, nasanze arimo yoga ikibuno kiri hanze inyuma y'amarido. Yego ko Mana ishobora byose, uriya muzutu nawe utawurebye, izina ry'Imana n'iby'imbere nari mbibonye do. Ahubwo kiravava, tugende. Umuzutu. Tugere kumureba. Twagiye. Iyi niyo nzira ya bugufi nakubwiraga. Iyi ngiyi iragenda ikagerayo neza neza neza. Rero migozi, twumvikane. Nimba uzi kuri kunda ugashaka kunjyana ahantu ndi bukubitwe, noneho nifite n'ibibazo, ndakunyukanye no guhenyuka mu kugaburira, urukumva? Urabona njyewe nakubeshya n'ibintu niboneye vis-à-vis live, amaso ku yandi we? Tugende. Urabizi bwa buyaga bw'amacu ukunda kwitama, wasanga wanabonye n'ibihushuku, ukabona ibintu byo utazi kubera wari uvuye no mu kabari. Ushobora kuba warebye nabi yezi yezi udakuzi, iyo wanyweye agacupa uba uri kurara nabi. Ubu nkaho uri kunshinyagura kubera ko ngiye kubera ubukene maze iminsi nanywa agacupa, nawe ugashaka kunyogoshero. Nimba uzi ko ibintu tugiyemo bitari sérieux, bari budufate bakadukubita, nagutanga bakunyuke, nanjye mbafashe tukunyuke, utegere nguhe mukamana akurere, uri kumva uva kwa nyoko. Ariko se Gasiki, nawe aho ubera injiji kurunguruka umukobwa ari koga n'ibyo badukubitira, wagiye ugabanya amagambo menshi. Njye niba nkubwiye ngo tugiye kugenda urebe ku muzutu, nawe wihera amaso, uratangiye kuzana amagambo. Ahubwo tugire vuba vuba ataragenda, kuko njyewe nari namwiboneye yambaye n'ubusa buri buri. Izina ry'Imana, niba nkubeshya mbo mu nzani we. Tugiye kugenda, nutihera ijisho ngo nawe useke nk'uko nanjye nasetse, ariko ntabwo nasetse, numvishe akantu k'umusonga nanjye kazamutse, nshaka guhita musangayo. Ni hahandi wenda kuzi nawe ukuntu utete, urete tugenda tubikurikirane. Iwabo nabonye neza ko nta n'abantu bariyo. Ahubwo we twagiye, gira vuba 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 tugende mwana, kuko ngewe ibi bintu nabikurikiranye neza nk'uko nabitangiye ngo nze no kubisoza, ntabwo byanshimisha. Gira vuba tugende. Itonde se wakanyorage kagenda uboshye. Itonde kumbwira mapu zose uko zimeze n'ahantu turi buhagarare. Nubwo ngenda ndungurutse bakankubita umujugujugu, ijisho ryanjye bakarekuramo ariyo ryamfashaga kubona umugati, wajya ungaburira amase. We nakwibwiriye ngo iyi nzira niyo ya bugufi njyewe nabonye. Iyi ngiyi ni panya ya danger itunguka inyuma y'inzu neza, hari aho dushiye aho iri ntuhazi. We tugiye kugenda. Ubundi mu Cyongereza baravuga ngo "A shortcut is always a long cut", bishatse kuvuga ngo inzira ya ngufiya niyo nzira mbi cyane bashobora no kugutegeramo. Aha ni uvuga ngo ni akayira gatoya umuntu yahita acamo bikamworohera. Iyo nzira rero iyo uyinyuzemo niho ugera bakaguha nyoko, ariko bakaguhasa na mushiki wawe. Umva rero nkubwire, ntabwo iyi nzira turi bugende ngo tuyikomeze. Tugiye kugenda tumere nk'abantu bagiye kwinyabya, turebe ibyo tugiye kureba, twongere tugaruke tudasoje urugendo. Banziriza imbere ku buryo iyo gasete yawe nibayimena njya ningirira ikibazo, uri kumva? Tugende. Ngenda niyizeye, ariko ngenda niyizeye. Imbere. We. Tugende. Tugende, we tugende. Imbere tugende mabere. Surprise! We ko mbona muza mukebuguzwa n'abajura aho ngaho, nimuje kwiba mwangigira mwe? Hanyuma se gucogozwa nk'abajura bihuriye no kuniga wanga gutya wajyanye nk'uko y'umurangi bagiye kwica udatuma njye mitandura. Ariko sha, mu Ruhengeri, ntabwo mwanyica ngo ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha ngo ukazeba. Yambaye ubusa, ngo yari ariko ngo yashaka kubona ngo ibidudu. Ibiki? Bari kukubeshya. Umva nyine ukuntu byagenze. Uyu nguyu Gasikiri twahuye ari kumbwira ngo aje no kukuguza amafaranga. Arayanguza se? Arangije Umva nyine, arambwira ngo kubera ko twumvikane. ngo umukobwa w'iwanyu ngo ari umukobwa mwiza, ngo turamubona, ngo duhite tunamurunguruka, ngo hari n'umuntu wamuhaye Umva nyine rata. message. Yego, mfite ikibazo cy'amafaranga, ariko ntabwo naza kwiyandarika mu muntu wihaye nkanjye ngo njye kureba mushiki wawe. Ushobora kuba ufite icyo kibazo cy'amafaranga. Ariko ntabwo Noneho mfite ubu ikibazo ngubu cyo ndagufashe. kwiyandagaza. Iyo myenda ndari kwambara. Mufate, uzi ukuntu yanafashe. Nyine umva twumvikane, wizinye bushobora uretse manze mwereke iyi mbwa nayo ndaza kuyikubita, uri kumva? Ndayihaye nyina babere twakonye ngo kiza kuzana hano. Umva twakonye ngo Wari uje gukora iki hano? Urashize none data. Mutuze tuone twumvikane nk'abantu b'abagabo, ndekura tuone twumvikane nk'abantu Umva b'abagabo. rata, umva rata. Umva. Oya, se ntukabe ngo ushaka kurwanisha Umva, Gasikiri arimo arancira isiri, anshunagura nk'abagore. Wowe byo urabona hari inzara mfite. Hagira ikirukanka nyuma n'umutwe n'umuntu. Uretse nta muntu uri bwirukanke, nta muntu uri bwirukanke, byose reka tubishyire hanze. Ni we wanzanye. Uba ushaka kumureba ngo ubusa bwo uri kumva iki, bishyire hanze byose n'umuntu. Reka tubishyire hanze. Tubishyire hanze. Reka tubishyire hanze. Gasikiri ashaka ngo kukureba ubusa. Ubundi se murabishyira Kareba hanze byari biri mu nzu? gende ubusa. Wamamagariye iki? Kiba wamamagaye kuri telefone. Nifite ibibazo, ngiye kuguza amafaranga twara uri kuza he Wibeshya. Reba rata ukuntu byagenze. Ngo yambaye ikizutu, ngo yambaye ikizutu, ikizutu. Se baracana. Umva rata ukuntu byagenze. Kandi muzi Njyewe igisutu. urumva nari nanaryamye mu rugo, nta n'imvura yari iri no kugwa. Karyamye Arampamagara, arampamagara, arampamagara. Tumira ihembe njyewe mitandi kujombera ihembe ufite mu ntozi, nta n'isoni ufite. Njyewe nimba ari ubwo gukorya unzanaho, urabizi ko ndi umugabo wihaye. Yego, mfite ikibazo cy'amafaranga, ariko njye ntabwo nagira niyandagaza nkawe akabona ubundi wanyweye buriya buyoga ukaba muzima. Urasema bigufi. Njye nimba ari gahunda uba ugiye kunzanamo, twumvikane. Umva mingo, twumvikane. Undi munsi nazagukubita nkajyana no kukwirega kuri polisi, nkakujya no ku bitaro, nkajya kukwivuriza nubwo nafite amafaranga nayikopesha ayo mafaranga yo kubona ajya kukuvuza nagukubise, burya n'undi munsi utazajya umenyera Mabere. Ubwo utangiye kuniga icyaha cyagufashe, ubwo utangiye kuniga icyaha cyagufashe. Gafatwe mbere, gafatwe n'indo. Twumvikane bro, twumvikane. Nazagukubita noneho nyoka akaza avuga ngo namukubitiye umwana, ntabwo namufatiranye ngo uri kunca kaya mituweli ngo nuko wasinze, uri kumva? Twumvikane. Mwari muzi n'ikindi, ngiye kubakubita ku buryo hatazagira n'agahungu kaza gusununa utu tuzuru ngo karaza kureba mushiki wanjye. Nze mbereke sha. Run. Amigo, cyoka kitakwishasha kitakwica nyamuka. Mujyane sha, n'ubundi nabonye umubabaye, nawe uzamwirongorere n'ubukwe bwanyu ntituzabutaha. Ntabwo tuzabutahasha, ntabwo tuzakubafatira akaguru.